Aha uri ni ku ishuri. Aha uri ni ku ishuri. Aha uri ni ku ishuri. Muraho, uno munsi ikiganiro cyacu kirabagezwa n'umwe ikipe y'ishuri. Twizeye ko muri bukunde ibyo ari bubasangiza. Akamaro k'amata avanze n'ubuki ku mubiri. Amata n'ubuki, buri cyose ukwacyo gifite akamaro kanini ku buzima bwacu. Kubifata bivanze byongerera ibyiza byinshi umubiri wacu, kuko bifasha byinshi byiza nko kurinda neza uruhu no kongerera umubiri imbaraga. Ubuki bukoreshwa ahanini kubera ubushobozi bufite bwo gusukura no gusohora uburozi mu mubiri, antioxidant, kurwanya bagiteri n'imiyege, ndetse no kurinda ububyimbirwe bw'umubiri. Amata yo akungahaye cyane kuri vitamini n'imyunyungugu y'ingenzi, harimo vitamine A, D na za B zitandukanye, ndetse na calcium. Abahanga mu by'imirire bemeza ko iyo bifatiwe hamwe bigirira akamaro gakomeye umubiri. Muri iki kiganiro tugiye kuganira ku kamaro k'uruvange rw'amata n'ubuki ku buzima. Akamaro ka mbere: gufasha igogorwa kugenda neza. Ubuki ni isoko nziza ya probiotics, ni intungamubiri zifasha ikorwa, ikura ndetse no kwiyongera kwa bagiteri nziza ziba mu gifu n'amara, zigafasha mu igogorwa. Probiotics zifasha kandi kwiyongera kw'izindi bagiteri, bifidobacteria, ziboneka mu mata, bigahinduka probiotic. Byose bifatanyiriza hamwe mu gutuma bagiteri nziza zibasha kubaho no kwiyongera, zigafasha igogorwa kugenda neza. Akamaro ka kabiri: kurinda no gukomeza uruhu. Uruvange rw'amata n'ubuki bifite ubushobozi bwo gusukura uruhu no gukuramo mikorobe. Iyo bifatiwe hamwe bituma uturemangingo tw'uruhu twiyuburura kandi tukarushaho kugaragaza itoto. Hamwe mu hantu hongerezwa ubwiza bw'uruhu hazwi nka spa, hari aho uzasanga boga amata n'ubuki mu kongerera uruhu bwiza. Akamaro ka gatatu: kurinda ibibazo byo kubura ibitotsi. Amata n'ubuki byagiye bikoreshwa kuva kera nk'umuti urinda gusinzira nabi no kubura ibitotsi. Iyo bifatiwe hamwe bivanze byongera aka kamaro ku buryo butangaje. Ubuki buri mu masukari make meza afasha mu kuringaniza umusemburo wa insuline, nawo ugafasha imisemburo ya tryptophan kurekurwa mu bwonko. Uyu musemburo wa tryptophan uhindurwamo serotonin, ukaba umusemburo utuma umubiri uruhuka neza. Serotonin nayo ihindurwamo umusemburo wa melatonin ufasha mu gusinzira. Mu gihe ufite ibibazo byo kudasinzira neza cyangwa kubura ibitotsi, uru ruvange rw'ubuki n'amata rushobora kugufasha. Akamaro ka kane: kongera imbaraga. Ubuki buzwiho kongera imbaraga, ahanini kubera amasukari y'umwimerere abonekamo. Ikirahuri cy'amata arimo ubuki mu gitondo gishobora kugufasha kongera imbaraga. Amata abonekamo poroteyine, naho ubuki bukabamo amasukari yongera ingufu n'imikorere y'umubiri. Uru ruvange rwongerera imbaraga abakuze n'abato. Akamaro ka gatanu: gukomeza amagufa. Ubuki bufasha mu kwinjiza calcium ihagije mu mubiri, ikaba iboneka cyane mu mata. Iyo amagufa agize calcium ihagije biyafasha gukomera no kutavunguka, bityo bikakurinda indwara zikunze kwibasira amagufa, cyane cyane uko umuntu agenda asaza, ahanini bitewe n'umubiri uba utagishoboye kwinjiza calcium ihagije. Urugero rukwiriye rwa calcium rurinda indwara yo kuvunguka kw'amagufa izwi nka osteoporosis, ndetse no kubyimbirwa mu ngingo, goutte. Akamaro ka gatandatu: kurinda gusaza. Ukwifuriza ibyiza akwifuriza guhorana amata n'ubuki. Icyo biba bivuze ni ukwifurizanya itoto rihoraho. Uruvange rw'ubuki n'amata rugirira akamaro gakomeye umubiri, kuko birinda gusaza, bityo ugahorana itoto. Mu mico itandukanye kuva kera ku isi, wasangaga abantu banywa amata arimo ubuki kugira ngo bahorane itoto. Amata n'ubuki bifatiwe hamwe bigira ubushobozi bwo gusukura no gusohora uburozi mu mubiri, bityo uburozi buzwi nka free radicals, buzwiho kwangiza uturemangingo tw'umubiri, bugasohoka. Birinda uruhu gusaza, gukanyarara ndetse no kuzana iminkanyari. Akamaro ka karindwi: antibiotic cyangwa se umuti ukomeye. Ubuki ubusanzwe buzwiho ubushobozi bukomeye bwo kurwanya indiririzi, bagiteri. Ubuki bwongewe mu mata ashyushye bufasha kandi mu kurwanya impatwe, constipation, gututumba mu nda, ballonnement, kumva imyuka ivuga mu mara n'ibindi bibazo mu mara. Bigafasha kandi mu kurwanya ibibazo byo mu buhumekero n'inkorora n'ibicurane. Amata n'ubuki bifite akamaro gakomeye mu buzima, ndetse tugarutse no mu muco nyarwanda, abakurambere babimenye kera na kare, aho babyinjiye babyinjiza mu muco nyarwanda n'indamukanyo, aho uzasanga abakwifuriza ibyiza bagira bati: "Uyu mwaka uzababere uw'amata n'ubuki." Ni imvugo iganisha ku kuronka mu buryo bw'umutungo n'umusaruro, ariko nanone iganisha ku kwifuriza kugira ubuzima bwiza, amagara meza cyangwa se amagara mazima.